Alhamdulillahi rabbil alamin. Turacyakomeza dushima dusingiza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah we wa idha maridtu fahuwa yashfin. Allah we igihe turwaye ari we tuvura. Dusabire n'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yo yazanye uwo muti ukuye kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikaza igaca bugufi ikawutwigisha ari nayo mpamvu Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yagize ati wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mukuri nta yindi mpamvu yatumye tukohereza uretse kugira ngo ube impuhwe, uretse kugira ngo bibe ari ikimenyetso kimuhe kubiriho byose. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yagiriye impuhwe kugeza ubwo impuhwe ze zageze no kunyamaswa zikagera ku mapusi tubana nayo mu nzu zacu n'ibindi biremwa bigiye bitandukanye. Uwo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atwigisha imiti yadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi, nkuko twabivuze ko muri iki gitabo cya Diyauddin al-Maqdisi rahmatullahi alayhi cya Tibb an-Nabawi yagiye twigisha imiti itandukanye. Ahangaha rero dukomeje aho tukiri muri introduction cyangwa se iriburiro, turebera hamwe ubuvuzi bwa ruqya. Nkuko twarimo tubivuga, iyo ruqya ukora umuti wayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni uvura. Nubwo bwose n'indi miti Allah subhanahu wa ta'ala ari uvura, ariko none ahangaha ruqya ishingiye ku dua, ruqya ishingiye ku busabe. Ubusabe wowe ubwawe ushobora kwisabira Allah akumva kurusha wa wundi utekereza ko ari we Allah subhanahu wa ta'ala yakumva ngo kubera akavuga ibyarabo byinshi. Bayisilamu bavandimwe, abantu bamenyere gufata ibibazo byabo bakabitura Allah subhanahu wa ta'ala, nta intermediary, nta wundi cyangwa se nta kiraro kiri hagati yabo na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah we utubwira ati wa idha sa'alaka ibadi anni, abagaragu banjye nibakubaza ngo nibite, nibakubaza ngo ndihe, nibakubaza ngo babigenze bate igihe bafite ibibazo, ujye ubabwira uti fa inni qarib, ndi hafi yanyu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, basubiza ubusabe bwanyu igihe munsabye. Falyastajibuli, ahubwo nimwitabe, ahubwo nibagandukire amategeko yanjye. Ahangaha rero twarimo turebera hamwe ruqya yemewe, nkuko twamaze kuyivuga. Iyi ruqya nam hari ruqya itemewe nkuko turi buze kubirebera hamwe, aho tubikesha hadith yakiriwe na Jabir ibn Abdullah, aho tubwira ko yari afite mujomba we, yari afite nyirarume. Nyirarume yakoraga ruqya, agakora ruqya abantu barumwe n'inzoka. Mwibaze ruqya ivura ikanavura ubumara bw'inzoka. Ruqya irakuvura, ikakuvura umutwe, ivura igisebe, ivura indwara zifatika n'izidafatika. Ruqya irakuvura nkuko twe tumenyereye ko ivura majini cyangwa se uburozi. Iyi ruqya yavura ibintu byose. Nubwo bwose ibi kubivuga bidasobanura ko abantu bagomba guhunga ibitaro. Nam kujya kwivuza kwa muganga no gushyiraho impamvu zo kugira ngo ukire, nkuko no gusoma ruqya nabyo ari ugushyiraho impamvu zo kugira ngo ukire. Igihe urwaye jya kwa muganga bagupime umenye indwara yawe, ariko mbere yo kujya kwa muganga wikorere ruqya, wisabire dua, nkuko tuzagenda turebera hamwe uburyo iyo ruqya ikorwa. Jabir ibn Abdullah akatubwira ko yari afite nyirarume wakoraga ruqya, nuko azira inwe Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam arambwira ati ya Rasulullah innaka nahayta an ar-ruqya, mukuri wabujije ruqya, wabujije umutongero, wa ana arqi min al-aqrab, kandi nge nkora umutongero ushingiye kuri Qur'ani na Sunna ku muntu warumwe n'inzoka. Rasul sallallahu alaihi wasallam arambwira ati man istata' minkum an yanfa akhahu falyaf'al, uzashobora uzagira icyo ashobozwa mu gufasha mugenzi we azagikore. Iyi ni dalili twereka ko byemeye kuba wakorera umuntu ruqya, ariko tumenyere kuyikorera abayisilamu, tumenyere kuyikorera. Byuka saa cyenda z'ijoro, byuka amasaha nyayo, fata amasaha meza ku munsi w'ijuma nka badal asri, wicare wikore ruqya.
aho ubabara uhafate n'akaboko kawe k'iburyo nk'uko turi buze kubirebera hamwe uburyo ruqya ikorwa usabe uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Naho ruqya muharram, ruqya itemewe ni ya ruqya nyiri kuyikora cyangwa se nyiri kuyikorerwa yumva ko ari wo muti gusa akaba niyo utakwiringira Imana. Rimwe na rimwe iyo ruqya ishingiye kuri shiriki, kubangikanya Imana, aho abantu aho kugira ngo batakambire Imana batakambira ibindi bitari Imana. Urugero nko kubavuga umutongero, utakambira Imana ariko amasengesho yawe uyacisha muri Yesu Kristo, cyangwa se amasengesho yawe uyacisha muri Hasani na Huseni muri Ahlul Bayt nkuko bijya bigaragara ku bashia, cyangwa se mu kimwe uyacisha ku mazina ya nyabingi, amazina ya majini, amazina bakubeshya ngo ni amazina y'abamarayika. Ngaho wumva ko abamarayika bagiye kuza bakagufasha kuzamura idua yawe, ngaho wacanye ubani n'ibindi byose kugira ngo ubwo busabe bwawe wumve ko bwakwakirwa, ububani budashanye ububani idua yawe itakwakirwa. Ibyo byose ni protocole abantu bagiye bashiraho bagenda bangiza amadua yawe. Ariko ubundi Allah subhanahu wa ta'ala fa innahu qarib, ari hafi yacu. Allah ari hafi yacu kurusha umutsi w'ubuzima, ari hafi yacu. Sami'un, atwumva, adutega amatwi iyo tumutura ibyo tumutura byose. Alimun, kandi azi situasiyo turimo, azi hali turimo. Kuri iyo mpamvu tumwiyegurire, twegure imitima yacu tuyerekeze kuri we, Allah subhanahu wa ta'ala azadusubiza. Indi hadithi yadufasha kumenya ko hari ruqya zemewe n'izitemewe ni hadithi yakiriwe na Auf bin Malik al-Ashja'i an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam annahu qala a'ridu alayya ruqakum, ni munyereke imitongero yanyu, munyereke ruqya zanyu uko muzikora. La ba'sa bir-ruqya ma lam yakun fihi shirk. Rasul sallallahu alayhi wa sallam aranjira wabwira ati ruqya idafite ikitwaye, ruqya yemewe ni ayindi itarimo kubangikanya Imana, itarimo kuwafata amasengesho y'Imana ukayatura ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo ruqya ufata amasengesho yawe yose ukayatura Imana niyo yemewe. Kuri iyo mpamvu uwo ari we wese wajya kugusomera ugomba kubanza ukamugarura kubamenyi, ukareba ese iyo ruqya akoresha yaba yemewe, abigenza atya, avuga atya, imiti ye ayitwara atya, ese ibingi byabyemewe. Fase alu ahla dhikri kuntum la ta'lamun, ni mubazi banyiri kumenya niba mutazi, muramenye ntimuziyoreke nyuma ngo muze mutakira abamenyi ba Islam. Umuntu amara kujya kubapfumu akajya yo maskini bakamukora dua ya Harib Badri, bamara kumukora dua ya Harib Badri cyangwa se ya madua yandi adatunganye agakira, yamara gukira ejo uburuza akabusanga mu bana be, amajini akayasanga mu bana be, akaza avuga ati shekhe nararozwe, ndifuza numva biroroshye ariko byaje kugera mu bana banjye, byagenze biti shekhe ubu ngunkujeho rwose nako ntagize, nagiye mu baganga ba Tanzania bansomera Haribadiri babigenza batya. Ibyo byose shekhe nabikoze ntabwo nari mbizi, kubera icyo ujya gukora ibyo utazi kandi ufite abantu ushobora kuba wabaza. Fasi alu ahla dhikr, kubaza ni itegeko, nimubaze banyiri kumenya niba mutazi. Ahla dhikr ni abamenyi, ntabwo ari uwo ari we wese, suvuga icyarabu uwo ari we wese, si wa wundi ngo nuko avuye Tanzania avuga ibiswahili byinshi. Mubaze banyiri kumenya niba mutazi. Iyi ruqya ikigufasha cya mbere nuko ikurinda umwanzi mubi, satani wavumwe, nkuko Imana ibitubwira igira iti wa imma yanzaghannaka minash shaitan wa imma yanzaghannaka minash shaitan nazghu fasta'idh billah innahu sami'un alim. Shaitani yaramukikuvogeye fasta'idh billah, uje usaba ubufasha, uje wikingira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usabe Allah subhanahu wa ta'ala uburokozi, Allah ko yaguye inkunga. Naam, shaitani shobora kukuzera mu nzozi, ngaho urose inzozi mbi ugwa mu cyobo, urose inzozi mbi imbwa zikwirukaho, inzoka n'ibindi byose. Fasta'idh billah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, byagaruka
ukabyuka noneho ukerekeza umutima wawe kwa Allah subhanahu wa ta'ala ugasari amara kabiri, wallahi ni wabikora kabiri gatatu usibye ko satani iraguhunga. Uramenye inzozi nk'izo ngizo, ntukazivuge, ntukazibwira abantu, ntuzazibwira abapfumu, ntuzazibwira abashehe, ntuzagira uwuzibwira kabone yaba ari inshuti yawe, umubwira uti ngo narose gutya na gutya. Wakwemera ko kubivuga bishobora kuba impamvu y'uko byakubaho? Muramenye, mujye mwirinda kuvuga inzozi mbi. Ni mwe Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaratubujije. Ariko uyu muntu ukora ruqya, uyu muntu ukora ruqya, nyuma y'uko yumva ko agomba gusaba urukingo no kwikingira Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala no gusaba inkunga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, agomba kuba nawe agerageza kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kwikingira Imana, reka ariho tubanza tuvuge, mu kwikingira Imana isura zikomeye twagakoresha twikingira Imana ni qul a'udhu bi rabbin nas qul a'udhu bi rabbil falaq. Iyi ni imiti, ni imiti ikomeye yavuye n'umwe Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyo yarogwaga. Allah warenyuze ukajya gushakira umutahandi ufite suratul fatiha alhamdu, ufite qul a'udhu bi nas qul a'udhu bi falaq, ukajya gushakira umutahandi, nibikwiye wowe gandukira Imana ubahiriza amategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, kubera ko ushobora gusanga ibyo bibazo ufite rimwe na rimwe ari no gucukubiri amategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aratubwira ati wa ma asabakum min musiba, bimwe mu bibazo mufite, bimwe mu makuba mufite, fa bima kasabat aydikum, hari ibyo mwitera, hari ibibaho kubera ko ari mwe mwabyiteye, kandi urwishigisha ararusoma wa ya'fu an kathir, ahubwo twirengagiza byinshi. Niba dushishikarizwa gusoma kuva mu rugo dusomye dua, dushishikarizwa kwinjira mu toilet dusomye dua, dushishikarizwa kwirinda ibintu bishobora gukurura satani mu ngo zacu, imiziki, amafilime n'ibindi byose, abayisilamu ndavuga amafilime nkumva ngize agahinda, kweli birakwiye gufatanya cyane umugore wawe mukicara kuri filime ya haramu, filime y'umwanda, warangize ejo ugatangira gutaka ngo umugabo wanjye nta rukundo akingirira, umugabo wanjye sinzi ibyamuteye, ibyamuteye nibyo byaha mwafatanyije, ibyo byaha yamhaqul baraka, bikuramo umugisha mwari mufite n'urukundo mwari mufite mu rugo rwanyu. Ntabwo bikwiye ko ababyeyi bicara imbere y'umuziki bakawumva bari kumwe n'abana. Nam idhabtilita fastatir, niba kuko warananiranye gerageza wishire ubwewe wenyine, ntabwo bikwiye. Noneho bigeraho usanga abashoferi ba kisilamu bafata iyo miziki y'umwanda bakayishyira mu mabasi ateraniyemo abakecuru, inkumi, abasaza, abantu biyubashye. Ntabwo bikwiye abayisilamu. Hari ibintu bimwe na bimwe turengera tukabura baraka mu buzima bwacu, tugahura n'ibibazo twe tugakeka ko hari ahandi ibibazo bituruka. Tugarukire Allah subhanahu wa ta'ala, wa anibu ila rabbikum, nimugarukire Allah subhanahu wa ta'ala min qabli an ya'tiyakum al'adhab, mbere yuko mugerwaho n'ibihano bihambaye. Kandi burya nituvuga ngo umwaka ntubaho, ariko nta mwaka uruta ibyaha. Ibyaha bigukurura amakuba, ibyaha bishobora kugutera uburwayi, ibyaha bikagutera kuribwa mu nda, ibyaha bigutera ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye. Bagaragu Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, tugandukira Uwiteka Allah tabaraka wa ta'ala igihe dukeneye gukora iyi ruqya. Imana iratubwira iti wa man yatawakkala 'ala Allah fa huwa hasbu, uziringira Allah subhanahu wa ta'ala Imana izabimuhagije. Ikindi tugire tawuba, dukore tawuba as-sadiq ila Allah, dukore tawuba twicuze ku byaha twakoze, wa israr, kandi tugambire yuko tu ibyo byaha tubivuyemo. Tubu ila Allah tawbatan nasuha, nitwicuze kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukwicuza kudasubira, kwicuza kathrat istighfar, kuvuga astaghfirullah inshuro nyinshi, yukfa hammak, ibibazo amakuba wari wikoreye urabiturwa, uyughfar dhanbak, ukabarirwa ibyaha byawe aho wicaye hose. Niba ukeneye ruqya icara muri astaghfirullah, mana mbabarira, mana nkwicujijeho, mana ndakwinginze mbabarira. Utekereze ibyaha byatambutse byose ubishyire imbere y'Imana, wereke Imana ko uhora wicuza. Duhore iri jambo rihore mu kanwa kacu, kuko kathrat istighfar, inshuro nyinshi zo gusoma istighfaru, dukora istighfaru twicuza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bituma amakuba twari dufite Allah subhanahu wa ta'ala ayadutura. Bayisilamu, ibindi tuzagenda tubirebera hamwe mu masomo azakurikira, aho tugiye gutangira isomo ryacu mu gitabo
cha diya udini al-maqdisi ariyo babu ruqya umuryango wa ruqya tuzagenda dusoma hadithi uko zigenda zikurikiranye muzagenda mwuka ibintu byinshi dusaba iteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yabishimira nange akanyishimira.